Oya. Kandi n'ubundi wahereye kare nkubwira kavuyo uba ufite. Bose akazi niba ari ikintu cya mbere numva ni akazi. Ni akazi. Iyi ubusanzwe njye ntabwo najya. Ariko se akazi agakoresha ubu, akazi agakoresha Izi morali so warazifite. Jewe akazi hano nje nzi ko nkafite. Shata. Nawe boss. Ufite. Nase murare niyikora. Oya, morali wayigira, morali. Morale yikora. Reba uyu muhungu afite morale. Patron. Mbese gusa gusara nka sizora nkatemba nk'amazi yo ku rukoma cyangwa ku iseke, nibyo biri kugaragariza yuko akazi Ugenda uyu nkashoboye. muhungu nyine ubwo niwe uzagakora. Umva unsohokereze ntuza mu cyaro. Dore yanzibagamo inka. Uzajya uyinywa. Bwira amagambo make. Niwe uzagakora uyu Gira muhungu. amagambo Niwe make. wagashobora. Bayi. Uzansohokereze. Nyine gumana nabyirira nyine ngakaza. Uyu muhungu niwe wagashobora rwose. Ibikapu. Bayicanisha wa mwana utwite n'umubyara, uzampamagare nze guhemba. Rimeze neza, ahubwo byaba byiza ubwe nk'akazi kaba ahangaha ngahita ntangira kugakoza. Kari hano ntabwo kagoye cyane. Ni nk'akahise. Ni akazi ko guteka tukirira, nako kurinda umutekano. Ni cyane ko nitwa mbyiye ko kurinda ubu uziko nari ndi umusekirite ntacyo nkibara umutwe, ntacyo nkibarura, ntacyo nkibarura, ntacyo nkibarura, ntacyo nkibarura, ntacyo nkibarura umutwe, ntacyo nkibarura. Yari umukozi, yari umukozi. Iyi niyo bavuga. Dore banaraguhamagaye. Ni papa. N'undi mukozi cyangwa reba nimba atari wawe niramuhamagaye. Ntabwo yari uwundi. None se iyo uje gusaba akazi patro munyana Iyo uzaniwe n'Imana. Wonye bambwiye yu DJ Gray yambwiye yuko hano nyine haba ibisambo. None se umuntu ari ni reka nitwaze nyine utuntu tw'udukoresho nzajya nifashisha mu kazi kanjye. Ariko wari uje kurwana n'ibintu mwese cyane, ibintu ntabwo none witwaje inkoni. Inkoni gusa se? Nziga kuzana ibintu. Reka nze nkwereke, dore ubu ngubu gutya nazanye mashini kandi. Iki? Haturebe. Ntabwo ari kurwana hehe?